대략에서 뭐 두더기란 거 두더기 쿠퍼리를 붙었을 수도 있을 거고 하뉴마 포코 모비지 이때 아마토라 여러분들 있고 몸바쿠요오라 케냐 우리 우상게 브루노 몬시레로 tukaba turimo kwakira abarimo bahatana tukaba tugiye kubamenya ariko mbere yuko dutangira reka natwe tubanze tubibwireje na mugenzi wanjye twicaranye hano tugiye kuyoborana ino gahunda njyewe nitwa Kayoboka Justin nkorera ikinyamakuru IITV One urakoze urakoze cyane nanjye nitwa Ndarishyize Aimable murakoze rero nk'uko tubibona reka dusabe mwene data atangire atubwira umwanya ahatanira ndetse anaduha n'umwirondoro wiwe urakaza neza merci merci beaucoup premièrement je réponds au nom de Caoutchouc Espoir Gaparan je suis Nyamurenge je suis né à Zura. Précisément, ma famille réside à Minembwe, Mishasho. Urubyiruko rwa Nairobi wenda utarakomeza kugira ngo tuze gukoresha umwanya neza tugusabye guhera ku myirondoro hanyuma ukaza kubona kuvuga imigabo n'imigambi yawo aya ku myirondoro ya navukiye yaho navukiye muri Zura 1994 tuza guhunga tuja za Uvira tuja ku Mugeti cyane nakuriye mu Minembwe aho bita kuri Mishasho niho nigiye primaire yose guhera mu wa mbere kugeza mu wa gatandatu rero ngeze mu wa secondaire ndimuka nja ku Runundu hafi no mu Masha niho nigiye secondaire ndayirangiza yose rero ubu ndi no mu Nairobi nageze no Nairobi mu 2015 iri kurangira ndi kwiyamamaza ngiyanzo birahagije ufite experience rero ta experience ifite ariko mfite umuhate n'ubushake yuko bindimo cyane kandi narabi nkubigerageza bukeya tibizashoboka kubera yuko nta bantu nari mfite rero ndasaba ngo kubera ko mbonye iyo opportunity nize kugira ngo ibyo nari mfite cyangwa se ibyo nagambiriye kuva kera nize kubikora rero ndi kwiyamamaza ku perezida w'urubyiruko rwa hano Nairobi byanjemo 2019 bimaze kunzamo ndagerageza uko nshoboye kose twakoranaga turi abasore batatu Moise wa Kayole n'undi ni Loic Nyunda Kivu twarakoranye nawe tugerageza duhuza abasore ahitwa ni Uhuru Park twarahuriye turakorana yani dukora ibyashobokaga byose tumaze kubikora bigenda birangira ariko nanone intego yanje yari iyo kuzayobora tukagira icyo tugeraho ku rubyiruko rwa hano Nairobi rero nta bumenyi mfite cyane bwo kuvuga ngo ibiki ariko cyane icyo nifuza ntambutse namwe mbasaba ngo mungirire icyizere kuko ni ibintu bindimo kandi mbifitiye n'umwanya nashaka umwanya uwo ari wo wose nkaba umuyobozi kuko nibyo nifuza kandi tuzafatikanya ntabwo nari kuba umuyobozi ku giti cyanje njyenyine ahubwo kubera ko mbonye uno mwanya ndabasaba mungirire icyizere tuzafatikanya namwe kandi nzayobora neza urubyiruko rwa hano Nairobi icyo nzabakorera rero nshaka ko urubyiruko rwa hano Nairobi rutivanga mu bindi zo hanze cyangwa se mu bindi twumva ndashaka kuko twese tuba umuntu
tugira urukundo kuko ari rwo ruturanga abanyamurenge tugira ubusabane tugira ubumwe n'uzo bituranga twebwe abanyamurenge rero bizaba ibintu tubigira tuzakora n'ibindi birenze ibyo ngibyo nitumara kugira ubumwe tuzabanza twihuze twebwe twenyine hano Nairobi kandi mfite ubushobozi bwo kuvuga ngo nzabanza menyane n'abantu batuye hano Nairobi hafi bose ariko nzabifashishwa n'abayobozi b'uturere icyo gihe nikizagera rero nicyo gihe nzabasha kubimenya nimara kubimenya rero kandi nzabatega amatwi abo tuzayobora na bose nimara kubatega amatwi mbumve hari ibyo nzapanga nitwumvikana ko bitari ngombwa cyangwa se ko mudashobora kubikora hari n'inzira dushobora kubicamo kugira ngo tubikemure rero ikindi navuga cyo kubatega amatwi ushobora kuzukazana kino gitekerezo cyawe ntabwo nagipfuza ndacumva nyamara kucumva tuba dufite komite muri iyo komite rero tukacyiga twabona ari ngombwa ari ikintu gishobora kuduteza imbere nk'urubyiruko rw'abanyamurenge bizaba byiza cyane bizaba byiza tukagikora kuko tuzaba tubabaye umuntu umwe rero iyo tumaze kuba umuntu umwe ntacyaba tunanira kuko no mu nzu muri famiye twubaha muzehe rero imaze kubaha muzehe aza gutega ikintu cyacu cyose ukagikora rero nitwubahane timundebere wenda ngo ku myaka cyangwa se iki amashuri nayavuze ayo ngaho arahagije rero kubera ishaka icyo nicyo cyonyine nshaka kuba umuyobozi kandi hari n'abandi wenda ngiye nyoboye ahantu hagiye hatandukanye bafite icyo cyizere namwe ndabasaba ngo mungire icyo cyizere kandi ndabemeza ko bizagenda neza dufatikanyije namwe cyane murakoze tugushimire hanyuma dukomeze mu ishaniriro murakoze cyane ego mwiriwe neza ni amahoro namwe ya Mugana Fidel from Wiki I'm just a neighbor in this place. I'm 30 years old and I'm married with one wife. After that, let me start with just a background, the school that I have. As I said before, I am a good leader because I am qualified to be a leader to depend on qualification that I have. I have a diploma in leadership management and I have other one in a counseling and guidance and I have a diploma from high school in construction. I don't know if it's just possible in support to talk about education background to start with primary or secondary. As I said before, after finishing a primary school in Rwanda, in Ecole Primaire Rubirizi. It was 2007. After that, I was started in APECA, Group Scolaire APECA, what you call a senior one in Rwanda. After O-level, I finished O-level in 2009. It was hard, but yeah, to my background, I think it's enough because of my time.
Let me start with my agenda. Kuri agenda kubera ko abandi mo ndabwira agenda n'abanyamurenge ntagara abongereza nagiye ngo nyivuge mu kinyamurenge ariko ku materime imwe nzaza ngenda nkore ishuri rwumvikana cyane ko amaterime yacu cyangwa se ayo rurimi duturukamo harataza aboneka kuri agenda nari mfite ibintu bigera kuri birindwi ariko ndaza kuvuga bitanu bishingiye ku mwanya agenda yanjye mfite ikintu cya mbere iki hejuru y'ubumwe abanyamurenge tumaze igihe kitari gito dufite icyo nakwita amacimbi amakimbirane hagati muri twe mwagiye mubona ku mamedia n'ahandi henshi cyane kubera amakimbirane bigatuma tudatera imbere bigatuma tudakora icyo twakwita gukorera hamwe bizana inyungu muri community hejuru y'ubumwe ashaka gutangira hejuru y'ibitera kutagira ubumwe ashaka kuvuga hejuru y'ibintu bitatu ibintu bitera kutagira ubumwe harimo ibintu bitatu hariho utuntu tw'amacakubiri dutoya dushingiye ku mirara ugasanga ngo kubera ko ndumya byinshi kubera ko ndumuhinda ntago nayobokuke ngo nyobokuye kubera ko tudahuje umurara cyo ni kimwe bishingiye ku mirara cya kabiri hari abantu bagira fanatisme cyangwa se ubufana ariko batabanje gutekereza ikintu barimo tuvuge muri kariyeri turimo leadership tugiye gutora umuyobozi uzahagarara urubyiruko kubera ko ntumya byinshi umuntu antore kubera ko ari umujama wanjye tuziranye ariko mu kuri kukuri nabizi ko nta capacity mfite ntafite ubushobozi iyo ni kaya kabiri kuba abafana cyane kaya gatatu harimo kutagira ibintu biduhuza bituzarira inyungu buriya abantu bafite ibintu bahuze babyarira inyungu nubwo adashaka kugira ngo tuba abane na runaka yubaha ko bahujwe n'ikintu runaka ibyo ni ibintu bitatu bituma ubumwe butabaho nihuse icyo twakora kugira ngo tugarure ubwo bumwe harimo guhagarika kuba abafana tukazaturebera abantu mu bintu gashoboye cyane ko muri serikira leadership ubundi ubuyobozi ntago ari ikintu umuntu afata gutyo tu usigaranye iminota ibiri ndagira nsimbuke nje kuri education talent ndagenda mbihina bitewe n'umwanya mfite kuri education mfite icyo twakwita urubuga hari proje nari mfite yitwa ikirambi tuzajya duhura tukaganira kugira ngo dushobore gupromotingana amatara dufite abafite kuririmba tujya dusheringa no guhanahana ubumenyi kuri ibyo ngibyo hejuru edikasiyo si bitewe n'umwanya ntabwo nivuze muri seve nigeze nkora umushinga witwa solidariti hano muri kenya dufite ikibazo cy'abana batiga kubera kubura minerivare n'abandi batiga kubera imyumvire igoye cyangwa se iciriritse so kuri abafite imyumvire iciriritse muri iyo poroje dufite gukora ubukangurambaga kuri abo badafite ubushobozi dufite kubakora ubuvugizi cya gatatu hari icyo twakwita social economy ndashaka ko dutinda kuri ino point cyane mbere yuko ndangiza hari a project mfite imeze gutya ndashaka tuse nk'ababona situation y'abashinwa cyangwa se y'abayisraeli mu bashinwa biragoye kugira ngo bafate produit ituruka ahandi bashaka produit ziva muri bo tuvuge nk'urugero ducuruza cyangwa se twese dufite amasaro ariko dushobora kuba dufite amasaro ijana akora imisatsi ariko yose arangura hanze kandi birashoboka ko dushize hamwe dufite gukora saro muri ba bantu bafite amasoro tugakora ahantu ho kuzaba tujya kurangura iyo misatsi kugira ngo tuyikoreshe bikatubera inyungu muri ubwo bucuruzi kandi bigatuma dukora ubucuruzi bwacu icya kane nihuse nari mfite gahunda kugira ngo dushyire umuryango tuwandikishe muri leta ni ibintu birebire kini soza nari mfite muri poroje gukora mekanizime cyangwa sisiteme y'imikorere murakoze bitewe n'umwanya nahawe murakoze muganwa reka dusabe gusubira mu cyicaro cyawe hanyuma tukubishanire imbere murakoze reka tuguhe ikaze hanyuma turaza gusaba ko wivuga tunakubutsa ko ufite iminota itanu
kugira ngo ubashe kuduha imyirondoro yawe ndetse n'imigabo n'imigambi ndetse n'umwanya wiyamamaza. Merci les journalistes pour m'accorder le temps pour la présentation. Mesdames et messieurs, frères et sœurs, les membres de la commission et les observateurs, bonjour. Je salue aussi les gens qui nous suivent sur l'Internet. J'aimerais prendre ce temps pour juste m'introduire. Je suis connu au nom de Bonfils Gapangwa Muhumure. Je suis congolais de natif, du sang, du père et de la mère. J'ai été né au Congo, j'ai grandi au Congo, j'ai fait mes études primaires, secondaires et 3 ans de l'université au Congo. Comme je viens de vous dire, je voulais vous parler un peu sur mon éducation. J'ai fini mes études primaires et secondaires. J'ai passé avec une grande distinction à mon diplôme d'État. Après avoir été ici au Kenya, j'ai eu la chance aussi de continuer mes études. J'ai fait le collège dans l'école des médias qui s'appelle Digital Media Foundation. Après là-bas, jusqu'à maintenant, je suis encore étudiant, là où j'ai fait le degré dans les relations internationales et diplomatie. Relations internationales et diplomatie, ou soit Diplomacy and International Relations, c'est ce que je fais actuellement. Les langues que je parle le français très bien, je parle l'anglais, je parle le lingala, je parle le swahili, et d'autres langues locales de mon pays et des autres pays de l'Est africaine, notamment les Kinyamulenge, les Kifulero, les Kibembe, les Kinyarwanda, les Kiburundi, tout ça, ce sont des langues que je parle très bien. Je voulais vous parler des activités que j'ai exercées ou le travail que j'ai fait. Et d'abord, je vais commencer sur mon expérience de responsabilité ou d'être dirigeant. Je peux dire que depuis mon enfance jusqu'à maintenant, dans tous les groupes où j'ai été choisi comme le dirigeant. Je peux citer à partir de la chorale des saints discours des petits enfants dans l'église, j'ai eu la chance d'être le dirigeant de la chorale pendant 4 ans. Après là-bas, j'ai été le chef de classe dans toutes les classes de l'école primaire. Jusqu'en 6e année secondaire, j'ai été choisi comme le commandant de l'institut. Donc, c'est le chef qui coordonne toute l'institution de l'école secondaire. Après là-bas, dans l'université, j'ai été la personne qu'on appelle le CP, le chef de promotion. Jusqu'à la fin de graduat, j'ai été choisi à être le porte-parole de l'université à Bukavu. À part ça, à Bukavu, dans l'année de 2015, on avait une association qu'on appelle Shikama, c'est une association des étudiants. Donc, j'ai été choisi encore comme le gouverneur dans cette association. Après avoir été dans ce pays, j'ai été le président de la jeunesse dans 2 églises où j'ai été au moins 4 ans. Jusqu'à ce que je me suis décidé de déposer à cause de plusieurs responsabilités qui ont été le chargé pour moi. Je me précipite un peu, s'il vous plaît, pour finir mon CV. J'ai été le journaliste ma première fois en 2010 sur la radio communautaire Mungano de Fizi. J'ai été l'enseignant, même si j'ai fait l'enseignement, j'étais l'enseignant de français au moins pendant 4 ans. J'aimerais finir pour vous dire que je suis le journaliste. Dans l'année de 2020, j'ai été récompensé comme le meilleur journaliste dans les communautés Banyamulenge,
dans l'association qui s'appelait Mulenge Talent Award. Permettez, frères et sœurs et les membres de la commission, d'échanger la langue, parce que ici, je vais vous montrer mes plans d'action dans notre langue maternelle, parce qu'il y a les gens qui ne peuvent pas peut-être comprendre très bien le français. Murakoze reka mbindi rurimi kubera impamvu z'abantu badashobora kumva runo rurimi ndagira ngo mbasangize imigabo n'imigambi yatumye ntekereza kwiyamamaza. Wafashe umwanya munini cyane, reka tuguhe umunota tukongeze umunota umwe, gerageza umunagure, hanyuma kubera mu kanya hari buze gukurikiraho deba biraza uraza gukomerezaho wenda. Murakoze cyane. Nari ngize kubera impamvu z'umwanya basa n'abatwihutisha, byari byiza ko tubona umwanya uhagije ibyo twateguye tukabivuga, ariko reka mvuge zimwe mu mpamvu saba urubyiruko rwa Kenya kubabangira icyizere bakantora. Ijambo rya mbere ni uko nsanzwe ndi umunyeshaka, ibikorwa nkora nsanzwe nkorera ubwoko muri komunote y'Abanyamurenge. Kuva kera ibukavu nateguraga ibitaramo by'imico y'Abanyamurenge kugeza hano nkomereza mu itangazamakuru, mu buryo byatanze impinduka zikomeye Abanyamurenge bose bashobora kubera abahamya. Impamvu ya kabiri ni uko igitekerezo cyo gutangira urubyiruko muri Kenya ndi mu bantu batatu bicaye baragitekereza bagisangiza abandi tukaba tugeze kuri no ntambwe. Ndi mu bagifitiye vision, ndi mu bagifitiye plan, mu buryo nizera ko nimumva amahirwe mu by'ukuri umutwaro n'ishaka dusanganye ry'igihugu tuzabakorera kandi tukabageza neza ku bikorwa byiza muzashima. Reka tugushimire batwibutsa amazina sivu yawe Okay. Murakoze. My name is Andrew Ndaisenga. I'm a Congolese refugee. I have a 33 years old. I'm married and I have two boys. So as I said, I'm a Congolese refugee. Just I stay here at Kasarani, Santon. So I'm a candidate to a president, position of president of youth Banyamurenge Kenya. My CV, according to my education background, I have done my high school, but I have not yet done my university. I have just 2 years of university in a different schools. So there's no need of mention every school. So that's my qualifications. According to language skills, I can express myself in English, French, Kiswahili, and definitely Kinyamulenge is my mother tongue. So I'm fluent in those languages. According to experience, as I'm just trying to tell you my CV, I have been a leader in a different institutions. 2017, I was a manager at the private company at Kiambu Road. 2018, I've just moved to another company. Then I was acting as a operation manager. So now I'm current advisor of the company called Alliance Realtors. It's just according to the property management. So there I just work as a freelancer. I have been working in the bank out of this country in Kenya. So I've been working in the Ecobank Rwanda for 4 years. So I have experience of 4 years where I was just acting as a teller. Then I have been promoted according to my performance. I think you have my document when I was working in the bank. So according to my performance, so I have been promoted to head teller. Then I was acting as a operation manager at the same time when I was a head teller. So according to skills, so I have a skills in a computer, Microsoft Word, Excel. I was just a footballer. I have never been a politician. So even now I'm not a politician, I'm just a Congolese youth in our community called the Banyamurenge. So thank you, that was my CV. Murakoze. Imigabo n'imigambi yanjye mu byo nshaka kuzana muri ubuyobozi muri mwanya mpagarari ndi kwiyamamazaho wa perezida w'urubyiruko. Mu by'ukuri hano muri Kenya muzi ubuzima tubayemo,
tubaye mu buzima bwo kudasobanukirwa kubera dufite imbogamizi zo kutamenya amategeko cyangwa se ibyo itegeko cyangwa se amategeko atwemerera hano nk'impunzi z'abanyamurenge. Icya mbere njaka nzashira imbere kiri ku murongo wa mbere ni ugukorera ubuvugizi abanyamurenge. Hari ibyo amategeko atwemerera ku bijyanye no gukora akazi, ku bijyanye n'imibereho yacu ya buri munsi. Ibyo ni ibintu dusa nkaho twebwe twishiriyeho limit, ariko amategeko abitwemerera. Kandi nabo n'igihugu twahungiyemo abenegihugu bamaze kubibona ko mu by'ukuri ari imbogamizi. Impamvu mvuga ko nzabikora ni ukubera ko mfite ubumenyi cyangwa se mfite connection yo kumenya na bamwe mu bayobozi bakomeye kugeza ku baministri ndetse n'inzego za polisi n'iza gisirikare. Ntabwo ibyo mvuga ari ibintu bitazwi, ngira ngo muri 2019 mwabonye igihe abanyamurenge bari bafunzwe kubera ibyangombwa. Ninjye ku giti cyanjye bafunguje ubwo nagiye kureba ministri wungirije ushinzwe umutekano. So rero kubera ubwo bumenyi cyangwa se ubwo bushuti mfitanye na bamwe mu bayobozi, iyo niyo nkingi ya mbere nzakoresha kugira ngo mvugire urubyiruko, igihugu cyangwa se guhera ku nzego z'umutekano nazo ubwazo zimenye ko hano impunzi zifite uburenganzira bwo kubaho, bwo gukora ndetse no kwisanzura. Icya kabiri nzagerageza guhuza ubwoko bwacu bw'abanyamurenge bishingiye mu gukorera mu matsinda tugamije kwiteza imbere. Mu gihe tuzaba twakuye izo mbogamizi z'amategeko, ikizaba gisiga no kugira ngo twebwe urubyiruko twiteze imbere. Murabizi ko 80% irenga bari hano Nairobi b'abanyamurenge ni urubyiruko, 80% ikora ni urubyiruko. Mu gihe tuzashyira imbaraga hamwe nta kintu na kimwe tutazageraho. N'ibibazo ubwoko bwacu buri guhura ni ukubera ko tutabasha gushyira hamwe ngo dukore nk'umuntu umwe. Ariko surtout hano urubyiruko rw'abanyamurenge rwo ni ukuvuga ngo nidukuraho imbogamizi z'amategeko, icya kabiri tugashyira hamwe. Ndababwiza ukuri ko uru rubyiruko mfite umurongo n'abandi bayobozi tuzakorana uhamye kandi uhagije kugira ngo tugire icyo dukora, dukure urwego rwacu turushe ku rundi rwego. Masaga ya 30 ni ugusaba abantu kuza kuntora, mukantora mudashingiye kuvuga ngo Ndayisenga Andre ni wa runaka cyangwa se ngo twebwe ngo turatoruye kubera ko twatumye gutoruye. Dutore urubyiruko kuko turi gutegura ejo hacu hazaza, turi gutegura abana bari inyuma yacu, turi gutegura ubuzima bwacu bwa hano. Kandi rero ni ukubasaba kugira ngo mugire icyizere, njyewe ubwanjye n'ishaka mfite ntahatiwe, ni akazi mbere nzakora ndahemberwa kugira ngo ngire icyo ngirira ubwoko ishema ryanjye cyangwa igihembo ni ukuzavuga ngo Ndayisenga Andre yakoreye ubwoko bw'abanyamurenge. Murakoze cyane. Araho neza. Reka tubakire hanyuma tuguha iminota itanu wibwire abakurikiranye bose ndetse n'abicaye muri kino cyicaro, hanyuma tuhe n'umwirondoro wawe urambuye ndetse n'imigabo n'imigambi umwanya urimo kwiyamamaza zose mu minota itanu. Okay, ndabaramukije kandi ku mazina kuko nabivuze nitwa Zawadi Byishimo, hari agatazirano bamwita nk'umusenyeri. Ndi umunyamurenge kaba umunyamurenge nkomoka muri Kongo, ndi umunyabyinshi mu nzu y'abakombe kwa Ntumbira, ndubatse mfite umugore umwe n'abana babiri b'abahungu, ndakijijwe nemera Imana, ndi umudiyakoni mu ikanisa. Hanyuma rero sinzi uko hari ikindi. Okay, murakoze cyane kwibwira ngo ngirango ni kwa mbrefe ibindi ni uko abasinzira kuko narimbivuze tuya hano haruguru bypass ni hano haruguru ya Gidurayi. Hanyuma rero nkaba mpagaze imbere yanyu cyangwa se imbere y'itangazamakuru mfite umutwaro yuko titwavugize kubera ko dushaka kubona titire yo kuyobora urubyiruko, ahubwo dufite umutwaro w'igihe kirekire n'ishaka twavukanye ryo gukorera ubwoko bwacu. Rero muri uwo mutwaro rero ibyo nateganya kuzakorera urubyiruko baramutse bantoye ni byinshi, ariko ndasamarayizinga mvuge bike kubera impamvu z'umwanya. Nimuramuka mungira icyizere urubyiruko rwa Nairobi, mukantora kuba perezida wanyu nzabageza kuri byinshi. Icya mbere nzoba ku bumwe hagati yacu twenyine, ku ngoma yanje nta macakubira zahaba, kubera ko ntituhishanya. Ubu ngubu hari umuzi mubi wa divizio kuko ni ibintu wese yovuga kandi arabibona, ariko nzakora
nzahuza uruziruko rwa Nairobi ndetse n'ahandi hose hari umunyamurenge ku isi nza creating opportunity mu ruziruko rwo kugira access mu nzego zitandukanye za hano muri leta ndetse nzonabasabira audience kwa president wa Kenya kuko niwe dutuye rutondore ko ari n'inshuti yanje de ma part nzabakorera nzakora nzashakisha audience kugira ngo mbonane nawe hanyuma nyuma yo kubonana nawe mubwire abo turiba muri iki gihugu nicyo tugomba gukora nicyo agomba kudufasha nka perezida ikindi nzagerageza guhuza urubyiruko nkuko nabivuze niturangiza guhuza urubyiruko dukundane hanyuma tugire turamutsinda itsinda ryo rigomba kumenya ibibazo biri mu rubyiruko kuko haba ariho abantu bamwe na bamwe tugomba gusura bafite ibibazo bitandukanye aho navuga muri angle soit yabatishoboye hano hari abasore bagenzi bacu iyo mbarabize nzamwumva amarira ndebye ukuntu bameze mu buryo buri fizike baje hano bavuye bafite aho bavuye ubwo rero nzarema itsinda ryo kubamenya cyangwa se kubasura buri gihe tugomba kurema itsinda twaza tubageraho mu munota umwe ugiye gukoresha niba hari indi kwenge ukoresha muri mu mese muhari ku bijyanye n'imigabane n'imigambi cyangwa se kuri CV komeza nyimwe mu rongo ok uko bimeze hari hano muri dokumenti atanze nta CV nashizemo CV nana yanditse kuri WhatsApp nabyibutse ngeze mu nzira urabona ko naje nkereje nari mvuye mu kazi komeza muri uwo murongo urimo yes usobanura ibyo uzakora ariko hindi ni ukuvuga ngo je réponds aux désavantages de Zichim. Je suis congolais pire. Yego. Oui, je suis congolais. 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 Ok, nari mfite umugambi wo kuvuga CV kuko ntabwo nabanditse hariya experimenter rero hanyuma rero nari mvuze ngo je réponds aux désavantages permettez kugira ngo nje kugera ku byo nshaka kugeraho je réponds aux désavantages by'ishimwe Monseigneur je suis congolais pire et je suis fier d'être congolais j'ai une femme avec des enfants garçons j'ai été professeur là au Congo, à l'Institut Kitindi de Mikenge. J'ai été professeur en première année secondaire. J'ai donné le cours de la géographie et la musique. En deuxième, j'ai donné aussi la géographie. En troisième, j'ai donné aussi la géographie et la musique. En quatrième, j'ai dispensé la psychologie et la musique aussi. En cinquième, j'ai donné l'esthétique et la psychologie. En sixième, j'ai donné la philosophie et la psychologie.